Turi kuri Kigali Pele Stadium asojwe umukino w'umunsi wa 10 hagati y'ikipe ya Pele ndetse na Muhazi ni umukino urangiye ikipe y'ingabo z'igihugu yegukanye itsinzi igitego kimwe ku busa cyamugira neza Foroduwari nawe wabonaga inshundura ze kunshura ya mbere muri uyu mwaka w'imikino ni umukino wa gatandatu kuri APRFC ariko iyi Muhazi bakinagayo imikino 10 iruzuye ni umunsi waje nyuma y'akaruhuko cyangwa se imikino y'ikipe y'igihugu mu kugenda abafana bibazaga byinshi ariko kuri inshuro nabwo navuga ko APR yasubije ni byiringiro ze uri kumwe na mugenzi wanjye Jado dukuze Jado na umeze neza ya meze neza nta kibazo bintu biracamo sembo ewa naho ngaho ni sawa cyane rero nange nari mbitangije wakandu gato yavuga ni APR yagiye Trefe International yagiye kujyamo APR bitameze neza ndumva ari imaze kunganya na Rutsiro busa ku busa abafana mu byukuri umwuka atari mwiza niba ari uko nabivuga ariko ntekereza ko Darkonovic ari ku gitutu gikomeye umuntu atakirengagiza kuri inshuro nakita ko asubije acyuye insinzi y'igitego kimwe ariko yahushije n'ibindi byinshi cyane umuntu ashobora kumva ko umukino wagenze ariko umunyeza mutwagira mukiza amani y'ikipe ya Muhazi yakoze save nk'eshanu esheshatu zasindi mu byukuri z'ibitego APR yashoboraga gutsinda ibitego byinshi ariko amana yibera ibamba pe ya nibyo ikipe ya APR ashobora gutsinda ibitego byinshi ariko muri rusange nk'uko bikomoje hari igihe umuntu utarebye match avuga ati ni igitego kimwe ku busa n'ubundi ntago ari insinzi convenka gusa ku ruhande rumwe ni APR FC yari yahindutse cyane wari no mpamvu wenda umuntu yabona rezo y'iyo nsinzi kuko yaburaga abakinnyi benshi cyane hari basanzwe babanzamo harimo umusore wayo Tadeo Rwanga mu kintu kiri mu kibuga hagati yari kumwe n'ikipe y'igihugu ya Uganda yaje atinze Mamadusi nawe yakikumwe n'ikipe y'igihugu ya Mauritania yaje atinze Roboneka Jean Bosco umwe w'abakinnyi beza b'abanyarwanda ikipe ifite yagize ikibazo cy'imvune ikomeye ubwo yari mu ikipe y'igihugu Amavubi nawe akaba afite ikibazo abanyegana babiri barimo Richmond Lamte ndetse na Dauda Seydou bose bararwaye bose n'imvune bararwaye kurwara bisanzwe ubwo urumva ko ikipe yari ifite ibibazo by'abakinnyi b'abatitireri ariko wenda n'abashobora gutanga ibisubizo kuri bande tushe batari bahari urabonye ko mu kibuga mu gice cya mbere uwitwa Victor Mbawomacu kwemekana waje kugira ikibazo cy'imvune aza gusimbuzwa birangira APR FC kinye nta rutayiza mu minota irenga 50 urabona ko ni ikipe ugeranyije na squad yari ifite ni isanganywe umuntu yavuga ko yitwaye neza ariko expectation cyangwa se ibyo bakunzi ba APR bari bayitegerejeho n'ubundi still ntago twari twabona ya APR ishamburiya ni umutoza mushya birumvikana abakinnyi benshi ni bashyashya ni APR kugeza kuno munsi itarinjuza igitego na kimwe mu izamu ryayo nibyo yatewe maga match 3 nta gitego na kimwe cyari cyaje mu izamu wenda uretse maga yatewe ariko nabwo byabazwe nka okay maga ibarwa ibitego bitatu ariko mu byukuri ntago byigeze byinjira mu izamu ubona kwa mugani ni ikintu byiza kiri positive kandi ubwo wenda tukiri kuri iyo defense navuga ko Aliou Moussouane uyu munya Senegal nawe navuga ko ari kugenda confirma cyangwa se akora ibyo abantu bari bamwitezeho cyane kubona ko Yunusu ari kugenda ajya kuri bench ni nabyo abantu benshi bibazaga bavuga ati kuko iyo uganiraga n'umukinnyi umwe akubwira ati uriya muntu witwa Soane araturusha twese ni umuhanga abantu ati anaza ni inkuru ubwazo wabonaga ibinyamakuru byo hanze n'abandi banyamakuru bo hanze umuntu kuri Twitter bavuga ati umukinnyi nk'uyu uri mu ikipe y'umwaka muri Senegal we na Omar Nyingi kuko nibo bari barimo wareyo bavuga ati kiri muto umusore nk'uyu ni gute agiye mu ikipe ya APR ubona bitungurana ariko yari ataragera ahantu wumvaga nawe hakiriho rumu yo kumushidikanya aho bavuga se ni gute Yunusu akimukinana umutoza wenda ni mushya se kuvuga ngo ni Froge yashatse gukomeza ibintu kuko abantu batangiye no kwibaza bati bishobora kuba nk'ibya Benjamin mvuga Benjamin byagenze yaje yitezweho byinshi ariko Soane yarategereje ategeze igihe cye ariko nyuma agiriwe aho amahirwe yo kujya mu kibuga yahise aturisha wagaragaza itandukanye agaragaza itandukanye muri match musore uri poze haba umupira ku kirenge haba nubwo ngo off ball na yaba afite cyangwa ataba ufite ni umukino ukina neza yafite umupira utanga neza yataba ufite azaho guhagarara kuna buroka ba rutayizamu ni umukinnyi mwiza ubona rero ko ariyo APR uvuga ko ifite defense nziza atake ntago irakora kugeza kuri ubu ngubu ahanini ibi ntihahereye niwe wavuga ko ari ukubura icyo bita chemistry wenda se n'ikibazo cya chemistry ariko urebye n'amaprofile y'abantu urabona ko iracyaburamo ibintu sinzi wenda kuko turi kugenda twegera isoko ryo mu kwa mbere sinzi niba APR wenda iki kintu gitekerezaho ariko urebye nka Mamadusi wenda ukuntu yaje sekafu ukuntu yitwaye hari ukuntu sekafu ari ibintu yerekanye kuri azamu ukabona cyangwa se muri Champions League
ukabona ari kugerageza gushamburiyamo ariko mama Duce ntabwo ari wa muntu uryana kubera ko mama nyende kubivuga gutyo ni mama Duce navuga udafite nibitego nka bitatu cyangwa bingahe wenda afite za penalty ndakeka zo kuri vision ariko nyine urumva ni penalty open play urabona mu kigoye kandi aje mu nkweto za Victor Mbaoma wari watsinze 15 icyo kivuga nicyo ni si abantu baravuga ati arakora cyane ari travail ko nawe ntagari wa mupoca uhiga igitego muri surface nkuko Mbaoma yarameze hanyuma wenda ikindi wenda cyajyana nicyo waruvuze cyo kuri APR ko yashaka rutayizamo reba nko ngo Victor Mbaoma aravunitse nundi stiri niba asigaye mu modusi wenyine ntabwo ariko nubwo yaravunitse yagushije Yawushitego bereko byibura wabonaga ko hari mu foto ya kuko nyuma yahavuye mu gice cy'akazi umunyezamu nyumva yawo mu gice cy'akabiri aviriyemo wabonye kwa pe tongiye kugira muri box zahise zabuze kugira mu zabonaga ibibazo atari byinshi nuko nyina ari muhanzi nayo wabonaga na mugonga kaya mvuga udukunda kubikoresha cyane navugaga ni niba Victor Mbaoma avunitse APR ikabisiganya rutayizamu ngo uyu munsi wabonye ko byabaye ngoma kubakenisha Arsene mu rutayizamu ntabwo byabihagije ku kipe nka APR cyaka gikombe kuko si nawe ntago yakiri minota 90 yose cyango se yakina imikino yose ataruhurwa birasaba ko hapi bamugana igana isoko kugira ni gurisha ko rutayizamu ya rutayizamu unafite profile itarukanye ni yababiri kuko bose nabamagara makekene wa mu pivot wa wundi ushora kugira itarukanye ugonga wibiganga bibaye ngombwa ko amuransiriza umupira ukaba ngaho ubona ko nyabaki bashobora gukora ama déplacement cyangwa se amuva mu mbere izamu ariko ukeneye ba rutayizamu ugonga ubwo rero ni APR ya yagenda izamuka buhoro buhoro ku rutonde rwa championnat igize ku manota 11 na Rayon Sport amanota agera ku 9 ariko urumva n'imikino kuko umukino wa gatandatu Rayon Sport ifite umukino 8 nako urumva ko iramutse APR iramutse ikomeje urugendo kuko ifite n'umukino kirana izakina muri kino cyumweru hagati mu gihe Rayon Sport yatsinda ku mukino ifitanye n'ikipe ya Gorilla ku munsi w'ejo amanota yasigara n'ubundi ari n'ubundi yararimo ariko APR atsinda ku wa gatatu ikagurisha APR urabona ko iri kugenda yicuma igana imbere niba ariko nabivuga hanyuma ku munsi wejo wenda dushyizeho uyu mukino nta bintu byinshi babaye munsi w'umukino mu by'ukuri navugaga washamburiyaga cyane ibyabonetse mu mukino ntabwo ari byinshi cyane ahubwo reka tujye ku munsi wejo dukomozeho gatoya ateganyijwe umukino ukomeye cyane nabwo tuzaba turi hano kuri Kigali Pele Stadium ku isaha y'9 ikipe ya Gorilla yakira Rayon Sport amakipe akurikirana Rayon Sport ya mbere n'amanota 20 Gorilla ya 2018 ni umukino mu by'ukuri Gorilla navuga ko yakaniye cyane hariho aba MC aba DJ hazaba habanje amakipe yabo y'abana ubona ko yakaniye umukino yawushyize kwinjira ni 5000 uyu mukino weje abantu bazaze kuri stade biteze iki ukuntu abantu bari kubona ku rupapuro biteze mu kibuga dushobora kubibona ya tuzabibona ko ikipe ya Gorilla ni ikipe ikina neza areke yarasazweho umutoza mwiza twaramusuye ku gihe ubonye ko ntabwo bafite aravuga ati tuzakina tushaka kwisubiza umwanya wa mbere uko byagenda kose ni ikipe twubaha nibyo ariko dufite motivation ufite motivation yuko natwe ariko dushaka kwitsinda bwa mbere muri championnat kuko Rayon Sport nawe ntabwo iratsindwa muri championnat kugeza kuri uno munsi mu mikino 8 imaze gukina yose yatsinze 6 inganya 2 urumva ko nayo ni ikipe iri mu bihe byiza ifite 6 iheruka yose aritsinze ubwo iyo run ni ndani nziza ku ikipe ishaka gukora nayo muri 6 yatsinze inganya 2 yego aya makipe noneho Rayon Sport niyo imaze gutsinda ibitego byinshi 12 Gorilla ikurikirana 11 iyo mbamaze kwinjizwa ibitego 2 yego ubirumvikana ko ni umukino dushobora kwespectingamo ibitego byinshi cyangwa se bikabura ko yose afite defense cyangwa bikabura ko afite defense yego niko bimeze ko zose ni mere attacks kaba na mere defense ni ikipe nziza kandi zabiharane no mu kibuga zirabigaragaza hasigaye kureba ku munsi wejo kuko ni Gorilla yari ifite ni ifite ba international ni ifite ikipe abakinyi batatu bahamagaye mu makipe y'ibihugu byabo numva naga bari ikipe yoroshye ifite abarundi babiri bahamagaye mu ikipe y'igihugu y'u Burundi kandi banakinye bitarukanye n'abandi bakinye akanyogero umunyezamu gade uhamagarwa mu Mavubi nta banye international batatu nta bakinyi benshi kuko Rayon Sport urebye nayo usubira gusanga ariwo mu wari ifite si bara babiri mu Kevin na Umborenga kongeraho na Majare wavunitse utazanagaragara ku munsi w'ejo kuko yagize ikibazo cy'imvune ariko abandi bakinyi bo barahari uranye n'umunya Senegal Omar Nyinga wagarutse wari waragize imvune ikipe Rayon Sport iruzuye yes ngayo nguko n'undi mukino nawo twiteze ku munsi w'ejo ku cyumweru ku isaha y'9 hagati y'ikipe ya Gorilla ndetse na Rayon Sport ubwo abafana ba APR namwe mukomeze kuryerwa n'insinzi muri kwicuma mugana imbere mugeze ku manota 11 ku mwanya wa 9 niba ari uko nguko nabivuga iyi ngiyi yo ni Je Sport yari byiringiro ze na Jado dukuze ndetse na Dive ku buhanga bw'ibyuma ubwo reka natwe tuzasubire ku munsi w'ejo